Previously to Umwenda w'Umutima series. Ku rukundo gusa, ndetse na barumuna banjye. Mwese Tracy Keza yavutse. Urabizi, wamenye naho nziza ateraga ibiraka hasi. Yambarwa iyo minsi ibiri ndategereza. Ndababaye kuko mama atari hano mu gihugu. Se ndahorana nawe Byagenze bite kugira ngo mwese, byagenze bite kugira ngo mwese mubure amafaranga? Nibwo wasanga afite. Njyewe mfite ikibazo cy'abaturanyi banjye, kandi icyo kibazo murakizi. Ubwo rero nkubwire wa muhungu we, sibyo? Ntukajye ubona wenda nkubwira kuriya ngo ugire ngo ni ukukwanga. Ntabwo ari ukukwanga, ahubwo mba ndifuza ko basi namwe wagira ikintu ukora, namwe mukiteza imbere nk'umuryango, kuko kuba mubayeho muri buriya buzima muri mu mudugudu wanjye ntabwo biba binshimishije, sibyo? Hari igihe rimwe na rimwe bituma umudugudu wanjye usubira inyuma, ngira ngo rero twese tugendane. Ok mudogo, reka nanjye noneho nkubwize ukuri. Hmm? Ariko ntubirakariremo. Reka nkubwize ukuri, ariko ntubirakariremo. Weho buri Mbwira, gihe nta kibazo wowe rwose, buri sibyo? gihe iyo unsanze nicariye ahantu unyiyenzaho, ukamagurutse ukajya umbwira ngo ndeshye nawe, kandi njyewe nareshya nawe, unyiyenzaho nyine kandi wigize Rega umuntu. Reba nawe kubona umuntu ureshya nawe ibintu byagoranye, kandi ukuntu ugaragara nta muntu wakakwimya akazi. Neza ubundi wakakwimya wowe ushaka akazi. uko uri mudugudu wigize umutekano gute ku buryo ugiye? Byose ni ibibera mu mudugudu wanjye, mba ngomba kubikurikirana nkamenya activités ziberamo n'uko ibintu byose bigenda. Nshimye yuko ibibazo bitubaho uba ubizi, ntabwo wakambangamiye pe. Oya. Usanga nitekerezaho ukambangamiye. Mba mbizi, ariko nyine mba ngira ngo mugire inama, basi ndebe ko nawe washabuka ukaba nka bariya babere kimazi. Ntabwo ubona ko bagerageza nubwo ubuzima buba bwanze, ariko bakagerageza ukabona bari gukora. Bariya Mba ngira ngo nawe ndebe ko basi hari ikintu bariya se wakibwira. bafite umuryango batunze. Kuriya rero bagerageza bagakora, nawe niko wakagerageje. Ubaye ugerageza nka kuriya ntabwo byaba bigorana gutyo. Ahubwo Uko biri tubanze byaba biri twumvikane. kugenda neza. Tubanze twumvikane mbere y'uko unanjyana ngo ahantu unjyanye kunshakira akazi. Tubanze twumvikane. Njyewe nibamvuna ntako nkora. Oya, umva nkubwire, ugomba kujya ugerageza ugashabuka. Umuntu Nyine ungana nawe ntabwo wagakwiye kugira Nta, akazi kare, kare, ukindi. kare. Njyewe ntabwo bampa ibiro 200 cyangwa ibiro 100, niba ari ak'ubukarani Ntawe ntako nkora. ugukoreye ibiro 200. Hey Jackson. Umeze ute? Mwana, bimeze? Kumena se wicariye? Njyewe nari ndi guhinga, ariko ino suka irakotse, numva yahise ncika n'intege, ndumva Isuka nahita ikutse nitana. tutari gukora ibintu byakuzanye, urabona indi muntu uzajya uguha akazi ko. N'umuntu uzajya no se njye nzajya nanakwikira amasuka? Njye ako kazi nako twari twakavuganye. Ese utayakurikira so uri kuyihingisha? Ca akareka, njyewe narambiwe ni byo guhinga nkakwikira amasuka nkagira nibwo se njye nabivamo. Gusa urabona indi muntu uzajya uguha akazi uri umunebwe gutya. Umva nawe, nizere ko utazanywe n'ahangaha no uri kuza ibyo ni byo bikuzanye ahangaha, uje kunsomera we. Barebana amasaha ageze hano umaze guhinga we, ngo isuka irakutse. Urabona nakutse. Ese umuntu aguhekera kandi ugomba kugukurikirira isuka? Ukoreye ibiro 200, sibyo? Nawe ndagenda kujyana ahantu hazima, ntabwo nkujyanye muri ubwo N'ubu bukarani. njyanye kwasa Ndakujyana mu kiyede. Yesu we, ngaho Hari ahantu bari kubaka hariya haruguru. Umudugu ngaho Aho mva ukuntu nyumvira. nyanga mbonye mwe njyewe. Nta kazi nakugize Imana urakabonye. Buriya nta ukuntu hariya muri uriya muryango wanyu umeze. Banza wumve ukuntu uriya muryango wanyu umeze, ntabwo wakabaye ugira akazi usuzugura. Niyo yaba 1000 wajya icyura, ariko mukarya. Byarutwa Abana ntibaburare. Byarutwa nkakomeza nkahinga hariya kwa Mukamana. Nkubaza, iyo ubona mushiki wawe aburara kuriya ukabona yarananutse kuriya, wowe ubona bigushimishije ku buryo umuntu yakureka tubireke? None umva, none se unjyanye gukora njyewe intuzi, njyewe unjyanye Ni gukora ikiyede. ikiyede, bajye banerurisha za Ubu se bloke. nusanzwe guterura itafari hariya iwawe ho ntabwo wakiyubakira? Njyewe ejo bundi nagiye gukora ikiyede ahantu, barambwira ngo amatafari make ngomba kujya nikorera, ngo ni amatafari 5. Amatafari 5 wayikorera Abasore rimwe b'iyi minsi rero musigaye muruhanya, ukwiye kujya ushabuka. Ubundi kera twebwe ibyo ntabwo byajyaga bitugora, sibyo? Ukwiye kujya ukora cyane, ukikuramo ibyo bintu by'ubute. Ku buryo Ufite imbaraga, uri umusore, Ntabwo mudugudu- guterura amatafari ntabwo ari ibintu bigoye. Amatafari 5 wayashyira ku mutwe se Uterura wewe? ayo ushoboye, humura. Barambwira ndaterura ayo nshoboye. Uterura ayo ushoboye, rimwe, abiri, nayo ngayo. Ntabwo ari amatafari ugerageze nyine nawe ushyiremo akete, ku buryo wabona ko ntazanye umuntu w'umunebwe, utazanseka. Okay, tugende. Mba nshaka kuyobora umudugudu wanjye neza, niyo mpamvu mba nshaka ko ibintu nawe bigenda neza. Ikizima njyewe ni uko batari bumvune. Oya, wigira ikibazo, kuvunika niyo wavunika ariko ugacyura amafaranga mukarya, nta kibazo, nturuhuka. Ibintu byo kuvunika Hari akandi kazi uraramo? Ibintu byo kuvunika ntabwo mbyemera. Umva, tugende, ariko ujye ugerageza nawe ukore kandi ukore cyane. Mudugudu, Urebe ko ibintu byagenda neza. Kunyiyenzaho, usanga nicariye ahantu ukanyiyenzaho, ntabwo byemewe. Umeze ute? Meze neza. Sha, ibaze ko nyine numva utuntu tw'amahane ndimo ndagenda ntureka, ninjira mu bintu by'Imana neza, kuko Byagenze numva ute? ndi gufa, ndimo ndafashwa muri iyi minsi cyane. Umwuka wera yagutashyemo kweri. Ni uku erega nyine hari ukuntu uba uri kumwe n'indi sosiyete y'abandi bantu, wareba nyine imyitwarire bafite cyangwa se ukabishyiramo amahane, ariko ubundi nta wundi mutima mubi. Ariko ubu namara amajana afashe umwanzuro. Ejo bundi nagiye gusengera ahantu mu cyumba kandi nakubonye. Ngo tugomba gusenga rero, Byari tugasenga Imana. umuriro, byari umuriro. Tugomba gusenga tugaca bugufi nk'abakobwa ba karitsiye. Nafashijwe n'akajambo kari muri Zaburi ngo hahirwa Uzi ko mwansuye ntimumbwire we, bite? Umeze ute? Meze neza. Twe turi mu bintu byo gusenga muri iyi minsi turimo ne. Muri mu mavuta. Turi kuvuga Imana neza. Tugiye gusenga n'ubuzima nibyo bitubeshejeho. Gusenga nibwo buzima, gusenga ni imibereho. Gusenga nibwo buzima, gusenga ni imibereho. Bene data, gusenga nibwo buzima, gusenga ni imibereho. Gusenga nibwo buzima, gusenga ni imibereho. Bene data, gusenga nibwo buzima, gusenga ni imibereho. Gusenga nibwo buzima, gusenga ni imibereho. Ye, uzikurinda Mana we, uzikurinda Mana we, uzikurinda Mana we, uzikurinda Mana we. Igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu we. Igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Bene data, ngo igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu we. Igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Iye, ngo nimucyotewe, ngo nimucyotewe, ngo nimucyotewe, ngo nimucyotewe, ngo nimucyotewe. Amina, haleluya. Ubundi ibyo nibyo mbashaka. Message, bimeze bite se? Sha, twarahuranye man. Ni iminsi ni myinshi kabisa. Bite se? Sha, ni sawa. Ndabona inda imaze kuza. Ngenda ndarya man. Ndarya nubwo Reka twebwe Erega hariya mu rugo ibiryo birahari. Birahari, usibye ko nawe ari ikibura. Sha, ko usa ntabwo ariko inzu yawe isa. Uzagere mu nzu yawe ubanze urebe uburyo hasa, urebe n'uburyo uteye. Gace mba ndi mu kazi man. Akahe kazi? Kandi ibiceri burya Kandi mbona ntabwo ari ibyo wirirwa kugura wicaye. imyenda no kugira ibiki. Oya. Akahe kazi ukora? Kandi mbona njye mbona wirirwa impande y'umugore wawe, umwirukaho, umwirukaho, wagira ngo abuze icyo ukora. Nahise wakira Biba bimeze ubundi wowe. Ahubwo baba babibonye. Ahubwo njye Nawe baba babibonye. n'umusore wo muri ino karitsiye hari igihe mbona nawe ati n'umujene wanjye ntabwo wamugiriye ora, niko nkuzi imbere utarashaka ko ari muzima, byagenze. Ariko muzajya mubona umuntu yikundanira n'umugore wiwe, mugire ishyari, mushiginkwe, mugire ibiki. Uzakundana n'umudamu wambara, ubonye uko muri kino cyaro cyose ari uriya mudamu ariwe wambara neza. Nyine umva nawe nawe ugomba kwambara neza, urumva? Noneho yamara kwambara neza, urumva, nkahita nshaka nanjye noneho ibice. Njye bundi nta n'ikintu cya kiri kunsesa no gukunda madamu wawe asa neza, nawe bakamukurikira wambaye ipinjama. Inkweto imeze neza, niyo mukuru wanjye akunda kujyana mu murima, kandi wowe ndabona uri kuyitemberesha. Aya ni byo, none se ko nawe ndi muri karitsiye None se ubibona? bimeze bite? Ni Madamu fresh. Uracyacuranga? Ndacyacuranga nyine bisanzwe, mbona se ubu ntabwo ari ugucuranga, biriya bintu byo kuvuza ingoma se buriya ni ugucuranga, ko nawe mbijyamo rimwe na rimwe. Wakintu wowe wakwinjiye mu ntuza, muri sisiteme yo gukorana ku ikoranabuhanga. Ubwo se reka mubaze akantu, madamu aracyafite ya mashini? Oya, wowe ngwino hano nkubaze, ya mashini madamu aracyayifite? Ya mashini se yajya he ko yari iy'umuryango? Nyine ndi kukubaza, aracyagafite? Irahari mu rugo, erega iriya ni umutungo w'urugo. Ubu wanyereka desk, ubundi biba binasekeje. Urabona nta kintu ibaye, sibyo? Nta kintu ibaye kabisa. Reba inkweto, izi ko inkweto imeze. Imana ishimwe. Amina. Haleluya! Ngo kubana kwabo kwiza rata. Barahugurana. Ngo barahugurana. Imana ishimwe, ndafashijwe. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Imana ihabwe Ubundi ubu nibwo buzima twakabaye twifuza. Ni ukuri. Muririmbyi yaravuze ngo gusenga nibwo buzima, ngo ndetse gusenga ni imibereho. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Mukobwa watindanye n'Imana, ijya igira ikintu ikora, ngo kandi Imana iyo igutindije ngo iragutegera. Haleluya. Amen. Aba turi kumwe munyikirize, umuntu watindanye n'Imana ntabwo ajya akorwa n'isoni. Imana ishimwe. Bakobwa ba Kirisito, bakobwa ba Yesu, mutindane n'Imana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uwatindanye n'Imana arata, ntabwo ijya imukoza isoni. Ntabwo Hari ingororano ku bihanganye, hari ingororano ku bategereje, hari ingororano tukiri mu isi, ngo Imana izajya idukubira inshuro 7. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Haleluya. Ndi kumva ndi gufashwa. Imana ishimwe, Imana yakoze ibirenze ibyo twasabaga. Haleluya. Muririmbyi yaravuze ngo wa musozi muremure we, ngo wiyita iki ngo imbere ya Zarubabeli? Hari ibintu byatuje imbere, hari ibintu byatwitambitse, ariko Imana ijya ibyibukana uburakari. Hari imisozi Imana ijya yimura itabimenye. Haleluya. Hari ibigeragezo bijya biza bikatwigiraho Irabizi. ariko Imana iraje, Imana iramanutse. Itwamurure. Ibiceri byeze, uri umuntu w'umupapa, ibaze ko nanjye nubwo mu rugo turi abakene ushobora kumbaza nkahita nkwereka igiceri cy'100, njye kandi ubona urananduta. Wowe ufite za desk, wowe ufite desk. Petit, ni uko yenda wewe nawe ngusuzuma. Winyita petit wowe, reka nkubwire. Harahari, ntubizi se? Amafaranga arahari, kuba nayo mugira. Wowe kuba muyafite, wowe nayo ugira. Reka nkugire. Reka buriya mba nanga gusahura umutungo w'urugo. Ndetse nkagira akantu nkubwira. Kambwira. Ariko kunguka nibura. Karunguka. Niba katunguka. Oya, karunguka. Ni akantu karatuma ujya hirya ukaba wafata n'ako kunywa. Ndi kumva no kunuka ibigage, niba ari n'ibigage sinzi ibyo uri kunuka. Wagenda ukagura n'ibindi biritiro na 5. Uracyafite ya mashini? Ese mashini we nakubwiye ko ihari, ni iy'umuryango, ni iy'abana bigiraho, niyo dukoresha. Ya mashini. Si nayo dusozaho fagitire, turimo dukora amafagitire. Wabonye ko nkunda gucuranga se? None se nyine. Ushaka ko dukora ibintu by'ikoranabuhanga? Wayizanye se ngakwereka uburyo dukora ibintu by'ikoranabuhanga? Iriya mashini ko wayizana tukinjiza amafaranga, ukajya unywa inzoga uko ubishaka kose. Ubwo bivuze ngo imashini nyigura inzoga? Oya, ntabwo uraba uyiguze inzoga. Wowe urayizana mashini, ninjye uraba uyibitse, njye ndayibika, wowe urajya unywa inzoga uko ubishaka. Urajya uza. Uzungukira he? Uzungukira aho ibitse ndaharyama, nzungukira he ngewe? Aho uzungukira se, ubu si ugenda ukaka madamu wawe amafaranga yo kugura inzoga? Ariko arayampa. Wenyereka aho nge nzungukira. Imashini ni he nzungukira? Irahari, iri mu kazi, turayikoresha. Iyo nkushakiye se 1000, wowe ugenda utugura inzagwa uze n'ako kamashini. Ako kamashini wowe umwereka ibintu tugakoresha. Wowe ntabwo ari ukuyiniza, wowe uraba uyimaye, byitwe ko uyimaye, ntabyo kunyiza. None urashaka kuyingurira? Ntabwo njya kuyigura, wowe uraba uyimaye nyikoresha, byitwa ko wayimaye. Urabyumva ute? Wowe bitekereza ako kantu kaba ari neza, kuko ari uko reba uburyo madamu aba yarajya akakugira ikigoryi mu kintu cy'ikigabo cyoza madamu we akikoresheje, wowe ukamwoza ibirenge atari ikimuga. Reka mbanze mubaze ikintu kimwe, madamu ni imashini no koga. Ese nzamwishe umwana? Ubundi hari n'ibintu iba nirebera, uzi ko wagira ngo uri icyana cy'imyaka. Bimeze nk'iby'ibicumba. Ase nawe uvutse ejo bundi koko, ndi kubona utangiye kumbana icyuki da. Wambonye se? Bigutiya. Ndebe neza, urebe n'ibyo bigutiya byawe n'ibi byanjye. Wambonye? Reba aha. N'izo mugore utoga. Jewe nawe reba nanjye, mbega irebe nanjye ndebe. Aka gakweto. Ubwo nabaye na mwiza kukurusha. Reka da ya baba baba, n'iki kimeroni kiguteretseho. Ni ubwo iki nicyo cyiza cyo bangundiraga, nyereka icyawe. Njyewe hava, ahubwo hindukira ndebe ubwiza, hindukira dore. Reka ye, umuntu wagushutse ubu ninde kuko? Ni wowe. Ni njye wagushutse? Manze reba, manze ngwereke, reba hano. Nta mwana usicara aravoma wa mwana. Wambonye? Reba nanjye sha ndebe. Mvana imiteja imbere. Imiteja. Reba izi mbaho uri kunzunguza imbere, ubu si umuntu wakifuza kukureba neza. Ish, ubwo barahari bagusumba. Bwishi urimo uraragira nde? Ese nk'izi ngizi ubundi ziba zaraturutse? Banaraturutse aho uba niho nanjye mba, ubwo nabaye na mwiza kukurusha muri iki cyaro cyanyu. Egore. Uzi ko ndi mwiza. Ubu nawe urumva witeretse widemaritse ngo ndabona umuhungu mwiza. Barahari kandi batari bake. Ceceka hatagira n'impumyi ica ahangaha ikaba ari we muntu mubi ihumukiraho ireba. Ubwo ni wowe. Njye mubisi? Ni wowe mubi ku. Abahungu bo muri karitsiye narabasajije, nkawe uri kuvuga ushingiye ku kigo. Sasa aba bo muri karitsiye bo ndara. None kivuga urukiga wagira ngo ni icyo mu rukiga ndagapfa. Ngiye rwose ayikwikire nkomeze akazi, cyangwa nabyanga nanjye ndabyihorera. Ubuze kuva hano kugera hano, ahantu hose maze guhinga se ari buhanyishyure. Arakwishyura kandi wicaye, uzi umubyizi urimo ko none uranze. Ubona harimo umubyizi. Ngiye kwicara muri uno murima paka umubyizi si, ariko umubyizi si baba bara ubwo se kwicara mu murima kugeza nimugoroba. Kwicara noneho uburirwa wicaye ngo baraguhemba. Weho kwikira isuku ubundi uhinga. Kandi ndaguma muri uno murima, ngiye kuguma muri uno murima paka bwije. Noneho ambwira ukuntu atampemba kandi ngiye niriwe mu murima w'umunsi wose. Nuko Jackson kuri umusore mwiza koko wagiye ukora umusore umeze nkawe agira ubunebwe gutya. Cya bunebwe ntabwo ari ubunebwe, isuka yakura. Wari utari yese. Iyo nzara ibigutera. Unzaniye ibiryo se basi. Ibiryo se byabuze. Ngaho se sanjyana. Shana ariko no murima dore ujye gutunga abashiki barabona bazabaho gute utari gukora. Ndetse njye narababyaye, njye narivuye. Naho kuri musaza wabo ugomba kubarera. Musaza wabo njye narababyaye. Nazo ugomba kubarera. Uko harimo abatonya ntabwo nakagira. Ese ko utari guhinga shango nabo ubiteho wagira ngo bajye bajya gusura. Imana igiye kwiyerekana, Imana igiye gushyira hejuru, Imana irashe. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Haleluya. Ndimo ndumva imirindi y'Imana, ndimo ndumva imbaraga z'Imana. Haleluya, Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Hari ijambo nkunda Pawulo yavuze ngo ibyarindamu yabigize igihombo kubwo kuronka Kristo. Reka abantu batubona bakadutereta abasore b'abapfapfa tubigira igihombo. Turonke Kristo. Haleluya. Warakoze Mana, warakoze, warakoze. Twaburaye duhamye Imana. Haleluya. Twabuze amafaranga y'ubukode duhamye Kristo. Imana ishimwe, Umwami n'Umukiza. Imana ishimwe. Haleluya. Numva nkunda Kristo arandyoheye. Numva Yesu anyemeza ko muzi imbaraga ngo njye musenge iteka, ntacyo nzamuburana. Bose baje bakabikora, bose base bambwiriye baze bahinga bavuga ati Jackson noneho yicaye mu murima byamunaniye muze namwe muhinge. Kandi nawe byakunaniye uri mukuru. Iyo mukuru se ibyo bya mukuru ariko ibyo ni ibiki? Umva ibyo tubyihorere, njye nari nje kukureba, nari nje kukwisubiza, nta mutima mubi nari mfite. Uze kunyisuhiriza? No kugufasha guhinga. Ubundi iyo uhera kuri ako kantu ugize ngo se nari no kuvuga nabi. Ubundi isuka yo ese mwereke noneho uhinga. Wigira neza nanjye umwereze. Ese mwereke nzane ibuye mwereke. Donda aho uzane mpinga. Ako ugere ku bunebwe mwana. Ushatse wabona hinga. Iki cyaro wacu waba ufite ubunebwe bumeze gutyo. Hey. Baramwereke. Ajya umbaza ko iwacu ari mu cyaro, iwacu barahinga. Barahinga se hari ahantu uri mu gikoni buriya barahinga. Aho navuye se ntabwo nahingaga. Barahinga se? Barahinga nyine. Ubwo se ego kirima ubona saa 8 ubona saa 8 nta. Kirima utambeshye waziguhiga. Nabizi sasa niyozoga mwereke. Nuhinga nabi boss akanyirukana. Bakwirukana ubwo ari uwicaye n'uri guhinga. Okay. Kandebera n'amabuye. Nisubuzi no gukwikira wowe. Amubonye. Umva barahinga. None kuri kuyikaragura agira ngo abari ngi kwiraho. Wowe ubwo ntabwo uzi guhinga, ujye umpamagara uze ngufashe. Njye nzi guhinga cyane. Ntabwo nzongera guhinga. Ubuzima buzarangira, ubuzima buzarangira, ubuzima buzarangira, ubuzima. Urukiga Urukiga si ibyo uri kuvuga ni ibiki? Ish, ni njubizi. Sha ubanza iyi karori rero yi. Arega nduje uraje kwiterera mu bintu bitakureba. Ibitakureba ujure bitembere. Ubwo nawe natembere nibe nyabikone. Mvana ibiswahili mu matwi uvuga ibyo numva ubundi nkurabure nikomereze. Ingo wende basi wende kwenye unatoka na meni bakia. Ubwo utangiye kunuka rero mu bintu ntumva. Reka ndaho ngutu. Nakuruka sinakuri. Mbana mugore utoga imbere. Noneho inzara wagira ngo nizuhingisha. Nione kwanza nawe jione. Vimbere vuga ururimi numva. Wende. Rumva ndi kukubwira izo nzara zawe. Zihuriye n'iyo myumbati yawe. Ingo ni izanjye ndari izawe. Agushakire suturuwaya cyakoza cyo. Nawe genda ushaka izawe. Genda nawe uje gushaka iyawe nanjye nshaka iyawe. Niko njyewe uramvuga ushingiye ku niba ari njyewe miss wo muri uyu mudugudu. Ni njyewe mwiza muri uyu mudugudu mbega. Ni njye mwiza pe kukurusha. Biragusa. Ingo pe. Biguti biragusa pe. Ori biguti yatoka genda. Genda iyo uja. Mutaja muraza muri kwiterera mu bitabareba. Jama nkubwira. Umuntu arakubwira ngo ntembera n'ahantu kantembereza mu bihuru. Gusa ni mu bihuru se mu cyaro se? Ko ari mu cyaro se. Ese mu cyaro hari imodoka zaba zicikana ngo njye kuzikwereka. Ntabwo ari kukubwira ibintu byo bihuru. Ugomba kuza ukareba imyumbati ukamenya umuyenzi. Umuyenzi urabuzi wowe? Amenye nakubonye. Hariya ngo witwa nde? Witwa Clemence. Taraye. Aze abajeri narwize murasekeje. Muri ka Clemence nta tuzina two mu bakiri nkawe we wakaba witwa ba Bernadette niko numvise hano bavuga. Ese ukuntu nanjye umuntu ufite izina ryiza muri iki cyaro. Kandi wasanga ari nawe umukobwa mwiza muri kino cyaro cyose. Ndakubiye ahubwo birabaye. Nabyo uzi? Kutambwiye aho nazi iwanyu. Ntabwo ubizi wowe. Njye mukobwa muzima muri iki cyaro. Ukaba rwose ubu kandi wasanga ari abajene ujya wanga ukavuga ati wowe ntabwo twakunda. Nabaga se nabemera. Ureshye uri ubuhese sha. Yego mana ndi njyewe ngiye Clemence. Bundi ni we kazu gato bavuze. Kazu gato kubera iki se? Abantu binda mwese muri bagufi. Nabonye ari n'ikindi kigabo niba ari ngo umudugudu nawe durareshye nk'ipine. Nawe rero yababa we. Yesu ubugufi bugutwaye iki? Wawe bugize icyo bugwa. Ese umuntu mugufi nagateretwa? Akarakara. Ubundi umuntu wowe waciye bugufi. Wewe se kurya ibyo urya bwo ngubwo bijya. Urabona bijya he? Niko. Wowe bijya. Kandi mbona urya isahane nini kundusha ariko reba ukuntu. Biriya bintu biriya bibora umuteka wari uzanabaze njye ntabwo njye njya hariya. Uri ka mifupa nawe sha. Ubu rwose ukavuga uti uri kizungereza. Cyane. Rero wazanye amatama umeze nk'umuntu usutamye. Ni ibiki? Niko ariko hano ntigeze kuhabona. Njyewe nukomeza kumbwira nabi rero ndahita ndaguta hano none ntubure n'inzira yatuzanye. Ubwo ni uguta ukomeza iwanyu. Kubera iki si iwacu? None ubwo akazi akandi kazi bakubwiye ko ugiye kuntembereza, siko kazi ufite se? Ntabwo umutembereza uri kugenda unserereza umbwira amagambo. Si ukuguserereza ahubwo wowe wiyakire. Niyakira se? Yakire, menya ko uri mugufi. Ubundi ni wowe waciye bugufi. Ntabwo mbega ngo ubwo uri umusore w'umujene w'umusirimu. Ibi bodaboda nubwo bishaje. Reka dusubire kuri iriya mashini, niho hantu twari tugeze, sibyo? Iriya mashini wowe wayigura ufite ibiceri. Njye ntabwo mfite amafaranga, ariko amafaranga agomba kuza. None se ayo mafaranga wambwiraga nzajya nyabona gute? Ngenda gukubita 1000 ubanza ujye kunywa inzagwa. Numara kunywa izo nzagwa, iyo mashini uraba wayimaye, urabanza ujye kunywa inzagwa. Madamu wawe n'undi ntabwo arahita abimenya. Ubwo bitekerezo mujye niba twabikora 1000 gitacyo. Gusa ikintu kiriho ariko igisubizo cyiza nawe kandi umeze nk'imizi y'ibitunguru, nta kuguconga ntaki. Wowe ikintu kiriho ni iki ngiki, wowe genda ushaka umukiriya, iriya mashini duhite tuyirya ibiceri wa kintu, ariko madamu nabimenye ntakabimenya ntuzabimenya. Nitsu kimwe yo mu jisho ubizi. Uwo niba wanabitekerejeho ahubwo wewe ibyo bintu tubikora nawe ukumva ubaye umuntu w'umugabo ubundi igihe cyose umukiriya wamubona. Umukiriya si umukiriya warangiye, umukiriya mashini ntabwo twabura umukiriya kandi wabona amafaranga menshi, nanjye mwungukamo makeya. Tubikore ryari rero? Wambwiye se n'ubu tukabikora koma cyangwa tukazanabikora menshi cyangwa ejo bundi ubishakiye. Madamu ari iwanyu se? Arahari ejo mu gitondo. Ahubwo reka mbere cyo wiyizane nimugoroba. Ubwo bitekereza mu gihe umushinga wakunda, umushinga nta n'ukuntu utakunda. Genda ubitekereze nanjye mbitekereze, sibyo? Oya ntabyo kubitekereza. Ubwo nta hejo ugenda tuzavugana. Ejo tuzahure nawe. Ariko ntuzakora ikosa yuko ubimubwira. Sawa. Mu buzima busanzwe no mu budasanzwe. Wese kuri muremure hari imvura wari wamana. Urase imvura igwa ngo kuri muremure. Wowe ikibazo iyanjye ijya kugwa wowe byarangiye kare. Iba yahise iwawe kuwe kuri mugufi. None se ubu we? Nta kibazo. Umva rero nkubwire. Ibyana byarerewe Kigali mama mufite n'ijinyori. Sibona tungana. Rega nino uragakecuru cyakoze urakuze, nicyo kintu nkubahira. Myaka 49 ureshya gutya. Jabura umugome mwana. Gereka nkubwire ndabivamo ibintu byo kugutembera. Oya reka tuvugane. Tuvugishe ukuri. Tuvugishe ukuri. Ufite imyaka ingahe? Imyaka mike cyane. 49. Nanjye mwana mwiza ugarutse. Ntabwo bizi wowe. Uzafashe imbonera ngiye kuvoma. Yego mana yanjye nabyo. Wowe uzaze nkujyane no kuvoma ubundi ushaka gutembera. Utwara ijerekani kandi nta bintu by'akakeza. Ibyo ntanabitwara, ikibazo nabonye nta bana babina. Abana ushaka. Hari indege za danje za zindi ubugeni ukavuga uti uyu mwana wanamupostinga. Harabonye mu mwimere nk'ibitera ni ibintu bimeze nk'ibisogisi nk'uwagusohoka. Yavuga ko nkujyanye. Ziko niyo mpamvu uri no kubona abantu bose bari kundeba. Nanjye ubwanjye ntabwo navuga ngo turajyanye ngo dusohoka. Uba utamuzanye ujya gupostinga. Naje nzi ko nzasigara hano. Wasohoye ukamuzana. Ni iminsi mikeya. Sabana mba mfite. Ugiye kucyamo kikagusaziramo. Igiki? Muri kino cyo. Uraje ujya bya dundu ubwonko bya muzehe ndicaye uzi ukuntu ugiye kumera. Niwe ndize kaba yagasinze kazi karaborewe. Iyo ndeje uri kwirata ayo data we. Uzajya ugenda ivaho ivaho. Uko mwimbuta igenda ikubutabuta. Ugenda. Ariko ufite ubunararengweye kanywe nzobye. Umva nkubwiye. Reka nkwe nkerisha. None ukuntu bimeze. Tumanuke wowe nibigera aho uwo mwana uri kumbwira muzima ari. Kandi bose ubasuzugura ubanga. Ubwo tugende nyine tubyihorere iby'abana. Muri zo umuntu buri buteke. Tugende mwana. Genda upige. Gahunda si ugutembereza siko bambwiye. Gakuntembereza ngo ni burya. Burya burya iwanyu kwa nyuma.